Mama Nsabima. Ayiwe, bwira izo ngegera zigende zinzanira amapine y'indege, numva nshaka kuyarigata. Cyangwa ugende ubabwire bagende ku isoko banzanire itafari. Niba buri pine ry'indege, nshaka agatafari ko kurigata. Iki cyana nacyo kiri gukubita imigeri. Tuza sha. Ayiwe. Uyu mwana se tuzamwite nde? Devota? Hega data we, ndumva nshaka kurigata ipine ry'indege, nkarya n'agatafari ka kandi k'umuhondo bubakisha amazu y'abakire. Oh, boy. Hanyuma ujye ubwire cyasaza abandi kijya kotsa ibigori. Ayiga data we, ikibazo ko ndi kumva se biri kunukira. Nshobora kuza kubirya, ariko nta kibazo, biri kunukira ari bibisi. Ubwo nibiba bitetse, ubwo ntabwo binukira. Yesu we! Oh, ayiwe, giteye umugeri. Oh, yewe cya, tuza, tuza ku manyuko, tuza sha. Dore urugeri, dore akaguru we, murebe akaguru. Mbere yuko nkomeza, njye hari akantu narose uyu munsi. Uyu munsi rero ngiye kubabwira ibintu narose uyu munsi, muraseka kubera kwirirwa ndi kureba imodoka ziri kugenda hano muri Amerika, ngirirwa ndi kureba abantu bari gutwara imodoka. Narose nimugoroba, narose nijoro ndi gutwara imodoka. Hari ibimodoka binini bimwe bijya byikorera imizigo yajyaga iva za Tanzania. Umuyaga umpaye mama. Hari ibimodoka byabaga byikorera imizigo ivuye muri Tanzania cyangwa muri Kenya. Rero narose ndi gutwara ikimodoka kimwe muri izo, noneho nkabona mfite televiziyo, nkabona mfite cya kintu bakaraga gutya, ariko najya gutwara, najya kuyikugira, nkumva ndi kunyonga igare. Ngatwara imodoka ndi kunyonga igare. Abandi bashoferi bajya baba bakanagiye kuri feri, bakanagiye no ku muriro, ariko njyewe nari mfashe televiziyo, ikimodoka ndi gutwara, ariko ndi kunyonga ngo noneho. Ariko mara ni ikibazo, ni ikibazo. Noneho uko byatangiye, uko mubizi, ndacyari mushyashya muri Amerika. Umunsi uracyari uwa gatatu ndi muri Amerika. Reba amaze guteka igatata we, mbega isoko! Zigira muri Edeni, kandi Edeni yaravumwe. Mwaramutse ngegera zangeze kuri YouTube, mukomere, mukomere. Amakuru? Abantu mubyutse ndabasuhuje, abantu muryamye mukomeze muhene, nta terambere muzageraho, muzarinda mupfa nta kazi mubonye. Abantu muri konsa izo ngegera z'ibyana, mube mubiretse kubyonsa, ka kajwi kaje. Murihangana rero, murihangana. Ejo nibagiye kwa uploadinga videwo, nari mfite ibintu byinshi ndi gukora. Mukomere cyane, ndabasuhuje. Ega data, iminsi myinshi mwangegera mwe. Nk'uko mubibona aha ngaha rero, mfite mwana muke. O, mwayibonye, mfite nyashi mama, gafite amataye, mukarebesha gasa neza. O, gasa nice. Hano rero mfite na mutembashyushyu. O, watanze kwa o, harya uyu yatanze umuzungu kumera ubwanwa. Sakwe, sakwe, ni iki cyatanze umuzungu kumera umusatsi? Gegerawe, ntabwo ari ingunzu wanjye wangunzu we. Ni ikigori. Ikigori buriya kiba giteye neza, kiba cyasokoje, cyambaye agakanzu k'icyatsi, kiba gisa neza. Amakuru yanyu se? Ndabasuhuje mu kivandimwe ngo mukomere cyane, Imana ibakire mu bayo. Mukomere cyane. Amakuru yanyu se, mumeze neza? Aha rero dufite, uko mubibona, naje kinyarwanda, naje mfite hano ibigori, naje hano mfite amadegede. Uhise wibaza ngo hagiye kuba iki, ko kakajwe azana ibintu byinshi. Uyu munsi tugiye guteka ibigori, duteke n'amadegede, hanyuma ndabereka ukuntu tubiteka, ukuntu mu cyaro twabitekaga. Niba ushaka rero kurirwa uri guseka, niba ushaka kwirirwa urebye ukuntu duteka ibiryo bya kinyarwanda, niba ushaka kugira ngo uze kuryoherwa, wowe icara urebe iyi video, mwana wa mama. Icyo mba nshaka ni ukugira duseke, twishime. Abantu muvuye ku kazi mwirirwa mukubiswa inkonjo, umuyaga, abantu, umuyaga wo muri Amerika rero ujya ugurutsa abantu. Mbere yuko nkomeza, Njye hari akantu narose uyu munsi. Uyu munsi rero ngiye kubabwira ibintu narose uyu munsi, muraseka kubera kwirirwa ndi kureba imodoka ziri kugenda hano muri Amerika, nkirirwa ndi kureba abantu bari gutwara imodoka. Narose nimugoroba, narose nijoro ndi gutwara imodoka. Hari ibimodoka binini bimwe bijya byikorera ibizigo, yajyaga iva za Tanzania, umuyaga umaye mama. Hari ibimodoka byabaga byikorera imizigo ivuye muri Tanzania cyangwa muri Kenya. Rero narose ndi gutwara ikimodoka kimwe muri izo, noneho nkabona mfite televiziyo, nkabona mfite cya kintu bakaraga gutya, ariko najya gutwara, najya kugira nkumva ndi kunyonga igare, ngatwara imodoka ndi kunyonga igare. Abandi bashoferi bajya baba bakanagiye kuri feri, bakanagiye no ku muriro, ariko njyewe nari mfashe televiziyo, ikimodoka ndi gutwara, ariko ndi kunyonga ngo noneho ariko mara ni ikiborebore. Noneho nkazamura umuhanda atari umuhanda usanzwe, uko ngenda umuhanda ukazajya ugenda usatagurika, nkavuga ati: "Yewe, ni ya madayimoni iwacu yongeye akantera." Icyo gihe rero iyo urose gutya uhita ubyuka ugasenga, ukavuza akaririmbo k'Imana kavuga ngo, mpita mbyuka iyo ndose ibintu by'amadayimoni, yewe nkahita ndirimba akaririmbo kavuga ngo: "Banza uhehayo waneye, abajya ku murimo babona aho banyura. Banza uhehayo waneye, dore haranyerera batayicaramo. Banza uhehayo waneye, dore ntihabona barayanyuramo." Kankabanyurizeho mukumve. Abantu babazi ngo ndi kubabeshya, muyumve. Mwari muzi rero ngo ndi kubabeshya, ngegeramwe. Ibyo tubereke byo kunnya mu mazu no kunnya he. Nazanye ibigori uyu munsi, tugiye guteka ibigori, tugiye guteka amadegede, tugiye guteka ibigori. Mbere yuko mu cyaro twatekaga ibigori, wabanzaga ugafata ikigori kimwe, ukabanza wakirya ari kibisi kugira wumve ko biba biryoshye. Twabanzaga ukagishishura, ukabanza wakinyogota, ukabanza wakirya, ukareba, ukumva niba kiryoshye. Wakumva kitaryoshye, ugahita tayari ufata ibintu byawe, ukiruka, ugasubira ku muguzi, ukajya kumuha nyina. Ntabwo umuguzi wabanzaga, ehe, murebe, utagwa shana ngo nyoko. Murebe ibi bintu abazungu bangurishije, murebe namwe, murebe iki kigori sha. Ngo abantu mushaka kuza muri Amerika, murebe iki kigori ukuntu ari ikinyogote. Abazungu bajya baza gucuruza ibigori bidahiye kugira ngo baturire amafaranga. Ngiye gusubirayo nkimukubite mu maso. Njye ntabwo nabyemera, ngiye gusubirayo, ntabwo nabyemera. Ahantu twabiguriye yamu damuru damu, turasubirayo. Ntabwo nabyemera. Dore baducuruje ibinyogote, do ni ibinyogote. Ni ibinyogote, ni ibinyogote do, nta nubwo wagiteka ngo gishye do. Amwe abazungu mwe, nkambwira abazungu mwangegeramwe, umuntu wese uzi ko yangurishije ibi bigori, ngiye kumusanga iwabo mukubite, ndamukubitana nabi iwabo bose, ndamuha nyina na nyina, muhe nyina na nyina wabo, muhe nyina wabo, muhe nyina, muhe nyina. Oya, ariko ndi guseka kandi birababaje do, yangurishije ikinyogote do. Wagira kirimo inkari, wagira kirimo inkari z'inyana cyangwa inkari z'ikimaza. Bamundebere. Ngamurebe, murebe iki kigori abazungu bangurishije ni ikinyogote. Murebe abantu muzi ibigori b'iwacu mu cyaro, murebe iki, murebe ikigori cya original do. Dore, dore aya mata ari kuva do, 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 mundebere. Abanyacyaro bene data, murebe iki kigori, murebe. Ubundi ikigori cya original uragikanda kiba gikomeye, ntago amata asohoka. Iki ntago cyeze. Kandi nakubwiye, umuhungu tubana namubwiye, naramubwiye ngo tuguze ibigori bya pirate, arampakanya. Abazungu, mana, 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 wanzanye muri iki gihugu, ayiga data, nkabona indege insubiza iwacu, cyangwa nkabona umumotari wansubiza iwacu mama. Mbega Mana we, icyampa nkabona umuntu unsubiza iwacu. Hano muri Amerika nta n'ibimodoka bihaba bya gikururane ku buryo wanagisombera ngo kikugeze iwacu mu Rwanda. Ariko ntaco, ejo mu gitondo nzajya guhiga ndebe niba hari ikimodoka umuntu yasombera kikangezayo. Dore ibigori bagurisha by'ibinyogote, nta n'igihiye na kimwe kirimo. Ayiga Mana we, ayiga Mana we! Ariko nta kibazo, nta kibazo. Ibaze kugura ikigori uri umuntu w'umunyacyaro, ugasanga ingegera zakugurishije ikigori cya pirate, wabigenza ute? Kandi twe nta n'amakuru, ubu nta hantu najya kubariza, nta hantu twabiguriye, simpibuka, kiba ari nko mu Rwanda. Umuntu twabiguzeho aba agiye kugura mu ijoro adapfuye, aba agiye kujya mu ijoro, mba ngiye kumusubiza iwabo n'igiti bambe mu ijoro. Yezu, ubundi mu ijoro ngo si iwacu wa twese. Ariko sha mureze, hari igihe kimwe nzanaganura umuzungu mbe Rukara wa kabiri. Hari igihe nzanaganura umuzungu nkaba Rukara wa kabiri. Reba iki kigori bangurishije kitanahiye cy'ikinyogoto, kiracyafite amata mo indani. Ubu ni ikigori cya original, ntikigira amata mo imbere, wagira bakamiyemo amata y'ikimasa. Abazungu ni abagome, wasanga ibi bigori banabiteye inshinge. Kandi hasigaye kureba idegede, iki cyo wasanga ari inda y'umutubu. Iyi nsanze atari igegede ngasanga ari inda y'umutubu. Abazungu rero bose ni abahumbahumba. Mube mutarantuburiye, kuko idegede ryo nsanze mwantuburiye nabaha nyoko mwese. Iki gihugu mwese nabahubuza, nubwo ari icyanyu nabahubuza. Ariko sha muretse, sha bagira Imana nsanga iri degede ari rizima. Ninsanga ryarapfuye do ndagapfusha rukarambaye inka nk'irya ari mbisi, bajya ku iperereza bagasanga nta n'igufa risigaye, bagasanga n'umurizo warajyanywe mu masaha bakawukoramo impeta. Do ndagakukubitwa n'inkuba saa 8, kansigaye saa 9 kazi kanyanura ku mpamvu z'abazungu. Mwanjagera mwe mwangurishije ikigori kibisi, ndabasanga buri wese mu nzu ye mwaka amafaranga yo kugura ibigori bishyashya. Mundebere namwe iki kigori wakigwa wakirya muzungu we? Ibi bigori wabiha mwabirya? Ubundi se murya ibigori mwanjyegeramo? Reba ikigori bangurishije, dore wagira bakamiyemo amata y'ibimasa, harimo amata n'abishyi. Ibigori ubundi bisanzwe biba birimo amata y'inka, none ibi wagira biba amata y'imitubu cyangwa amata y'inuza y'ibimasa, cyangwa byakamiyemo amata y'inuza y'isake. Umva akamabwire, abazungu mwese aho muri, ndaje umuhungu wa Gatarazi murambona. Ibi bigori mwangurishije murabizira. Bambaye ibigori by'ibinyogoto bitanahiye. Ariko kambabwire, kanongere mbabwire ubwa nyuma, ngasangira idegede mwanpenze, ngasangira idegede naryo ari pirate. Yemuzo wivuze ibimodoka inyuma yanjye nagwanyoko, nkasangira idegede ari pirate. Mwese aho muri, abazungu murajya mu Rwanda kunzanira ifuso y'ibidegede. Do umuhungu wa Gatarazi ndabivuze, ndabavumye mwese. Umuntu wese utaranzanira amadegede cyangwa nkazanira ibigori bizima, dore imigegera, do ndabavuma. Do ndi uwa Gatanazi, ndagapfusha Rukara, ndatuka. Ndi uwa Gatanazi, uwo ndavuma ntabwo kizamuvaho. Kungurisha ikigori cya pirate koko, umuhungu wa Gatanazi, cya pirate cy'ikinyogoto maheru, ngo njye ngabanya ibitutsira muri comment ngo ibitutsi. Uwo naratuka ntago nzi. Bakugurisha ikigori kimeze gutyo ukavuga gute? Ukavuga guki? Batumye ngo nibagira ngo kujya no kubiteka. Ngiye kujya kubiteka, ngiye kujya kubuteka mwabazungu mwe. Nge niba ari umuzungu urukunde bakakubwira ngiye kujya kubiteka, nkasangira idegede ari irya pirate. Do asumuwani wa tahara, mvuze igiswahili ntakizi. Ndabaha nyoko. Mvuze Igiswahili ndakizi. Asubuwana watahara soma nyoko na kontete pane seke para seke papa pa kerere. Oya oya, aho mvuze nabi. Seke sere pake sere avutu na kuvutu sere toromboke ku mukingo bamuha nyina. Icyo ni Igifaransa. Je toromboke ku mukingo bamuha nyina, bamucara amaguru. Urumva, ngiye kujya gutekera ibigori ninsanga ari bibisi, umuzungu wese uri mu nzu y'iwabo ndamuha nyina. Namwe mwangegeramwe bangurije ibintu bya pirate, iyi video ndayirangije. Muzagaruke ejo mwandike munsi ngo dushaka part two ndi kubiteka. Ngiye kujya guteka ibya video y'ejo, mumbwire ko muzayisore cyangwa nzabireke. Sawa, mugire ibihe byiza. Gahambirwa wowe muri si video wayirebeye iki? Bampangitse none nawe uri guseka. Uko byarangiye. Uko mubizi, ndacyari mushyashya muri Amerika. Umunsi uracyari uwa gatatu ndi muri Amerika. Reba, amaze guteka. Ikatata we, mbega isoko!